mwiza rwose uranezeza kandi burahesha data icyubahiro ubukwe ni bwiza rwose buranezeza kandi burahesha data icyubahiro Imana yaremye umuntu imubutware w'ibyo yaremye ariko irebye isanga atari byiza waba wenyine muri Edeni ubukwe ni bwiza ubukwe ni bwiza rwose buranezeza buranezeza kandi burahesha data icyubahiro ubukwe ni bwiza ubukwe ni bwiza rwose buranezeza burarahesha kandi burahesha data icyubahiro imuremera umufasha mwiza w'igikundiro umubwiye ngo baba ni umunsi w'umunezero tureba abana bacu bari hano imbere yacu baduteranyirije ahangaha aribo tugiye guha ikaze umukwe n'umugeni mfasha nayo Theodete na Kawera Felicita. Uyu munsi rero nibo baduteranyije hano hantu tubahaye ikaze mu nzu y'Imana ibanaho umugisha. Reka dusabe umuyobozi Denis adushyira imbere y'Imana kare. Nkunda Imana ishobora byose. Reka tugushime muri uwo mwanya w'umugoroba kandi turakwegereje muri ibi by'ubukwe. Turakuraritse kubutahanga kwa kuratashe ubukwe bw'ikanegarira ya wabayemo urabugasanira buratungana kugenda neza kuko Yesu we ubwawe uruhu. Niyo mpamvu rero uyu mugoroba
turakurarisa kubana natwe twese gahunda zose ibikorwa hano byose turabiguhaye tubishyize imbere kugira ngo tugasane ingima bana n'ubukwe bana n'ubugeni bana gahunda zose zikorerwa aha ngaha tubisanga twishimye mu izina rya Yesu amen. Yesu mwami yakoze boya nkuriwe n'ijuru mwabigorogota aririmba igitangaza Yesu nimugire umuntu n'amahoro biva ku Mana Data iriho, Imana yahozeho kandi izahoraho, biva ku Mwuka Wera no kuri Yesu Kristo, umugabo wo guhamya, ukiranuka, imfura yo kuzuka n'umutwaro wa byose. Amen. Reka mbasabe buri wese aramutse uwo begeranye amwifurize ikaze mu nzu y'Imana. By'umwihariko reka tubasabe mwicarire, uretse Felicite ndetse na Theonese niho dusaba ko basigara bahagaze bonyine tukabakira by'umwihariko muri wanyu. Itorero rinezeranywe namwe kandi rifatanije namwe ibyiringiro byose muri umwanya wateguriwe ubugingo bwanyu. Rifatanije namwe kugaragariza Imana kunyurwa kwayo nk'uko mwiyemeje gushyingiranwa bikurikije umuhango na gahunda by'itorero. Ibyo kwitegura gushyingirwa kwanyu kose byatunganijwe kandi kugeza ubu nta kintu na kimwe cyabonetse kibasha kubabuza gushyingiranwa kwera. Reka tubasabe muciye bugufi, korali bakire natwe twese tubaririmbira, hanyuma turakomeza n'ubundi umuzi wa gahunda bakomeza kugezaho gahunda. Imana Data wa twese, Imana ikomeye, Imana iri iruhande rwacu, Imana yarenze umukwe n'umugeni ikaturinda twebwe twese, ikatwemera ko Data muri aka kanya tuba turi mu nzu yayo, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turi imbere yawe amasaha twemerere Umwuka Wera azabane natwe. Uwiteka Nyiringabo Imana, icyo duheje ni Satani n'ingabo ze, abazimu n'abazimukazi, ibyatuma ubukwe butagenda neza, ibyo turayifatanira mu izina rya Yesu Kristo. Turirukana imbaraga z'abanagi. Uwiteka Nyiringabo Imana, ndakwinginze kugira ngo ube mu ruhande rwacu kandi dushyigikire. Uwiteka Nyiringabo Imana, kuko ubukwe n'ubwera kandi igishushanyo cyiza cy'ubukwe buzaba mu ijuru. Ndakwinginze rero kugira ngo bashyigikire ntabari bavuga izina ryawe rihabwe icyubahiro. Sengeye kuvuga ubutumwa rero, ugiye kuvuga ijambo ryawe nyagura ku ngoma. Banza umuzengurukeho karindwi, ukureho imyuka mibi yose mu izina rya Yesu. Ibyatuma avangiye kugenda bifata mbere mu izina rya Yesu Kristo. Ndakubita hasi imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Ayiwa Data wa twese ndamubohoza mu bise by'amaraso Uwiteka Nyiringabo Imana kugira ngo umutunge inkoni. Nurangiza umukozi karagira ko umuntu Uwiteka Nyiringabo Imana kugira ngo avuga abwirijwe nawe Uwiteka Nyiringabo Imana. Ayiwe Uwiteka Nyiringabo Imana nawe wirambura kandi ari wowe wivugira, nawe kubera mikoro arangurira abwira ubwoko bwawe. Duteze amatwi rero ngo vugana natwe icyo wagambiriye mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Ndasaba kugira ngo agire abanyamasengesho badufasha ndetse n'abasangwa bigire hano mu iteraniro badufashe kwegera abashyitsi, kugira ngo n'umushyitsi uza kugira n'ikibazo uza kugira uwo yabaza n'uwagira aho amwereka, mwegere hano hagati rwose mwegere abashyitsi udufashe uwo murimo.
turashima Imana cyane muri iki gitondo muri no paruwasi ya Kinazi. Turashima Imana kubwo kubona turi kumwe namwe abashyitsi b'umugisha Imana yaduhaye. Turashima Imana kubwa Donese ndetse na Felicite Imana yarinze bakaba batwicaje hano masaha, twicaye hano muri iki cyicaro, ngira ngo munyemerere mufashe duhe Imana amashyi menshi ndetse n'impundu kuko Imana yagize neza rero cyane rwose ubw'uyu mwanya turimo, kandi twese twishimye dufite umunezero, nta kandi gahinda dufite. Imana ishimirwe kandi ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo tuganire ijambo ryayo n'ubundi muri kano kanya dutuwe tubizi, tumaze iminsi turimo turiganira kuba tumaranye iminsi ku ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Matayo, ni ibice 28, turahera ku murongo wa 16. Ijambo rivuga uburyo Yesu atuma abigishwa be mu mahanga yose. Nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse. Bamubonye baramupfukamira, ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana n'abati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Reka twongere dufatanye irindi jambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, ni mu bice bya 5, tuhere ku murongo wa 22. Ni ijambo ritubwira uko abagabo n'abagore bakwiye kumererana. Bagore mugandukira abagabo banyu kuko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we, ni nayo mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo muri be iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo n'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero. Kuko turi ingingo z'umubiri we, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwiru bukomeye cyane, ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Twakira ijambo ry'Imana. Uyu mwanya ndavuga ngo umwanya w'umunezero, ni umwanya udasanzwe twicaye hano ku bwa bene Data Felicite ndetse na Theoneste. Ibyo turavuga aka kanya ibyinshi nta n'ibyo bakurikiye nta nubwo banabyumva. Amahirwe menshi kubera iterambere hari igihe bibikwa muri bino byumba bakazabireba bafite umwanya. Uyu munsi ntekereza ko nta kintu muri bwumve cyane uretse kuzafata umwanya wo kubyumva. Ndashaka rero kugira ngo tuganire natwe. Hari abamaze igihe mu masezerano, hari abatarayageramo, ariko turagira ngo iri jambo twongere dusangirano magambo Imana yagiye ivuga, twongere tuyatekerezeho, ndetse nabo ntibabishobora babyumve, ariko ndatekereza ko biba bigoye uko umuntu ajya yiheramo. Natwe twese inzira twanyuramo, umuntu afite byinshi biri mu mutwe, aho ntabwo tutarajya kuri gahunda, bavuga ngo ibi n'ibi birajya kuri gahunda, ariko ndatekereza ko ari nazo nshingano ba pare na bamarene baba banafite. Kandi natwe twese mu itorero nk'umuryango tuba turi hano kugira ngo tubafashe. Twasomye ijambo rya mbere muri ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo, ahari wakwibaza mbese abangaba bo baratumwa he, bagiye he? Aba ni abantu batangiye urugendo rushyashya, nka rwa rundi watangiye cyangwa se nawe witegura gutangira, ariko muri urwo rugendo bafite ubutumwa. Yesu Kristo mu gihe yaramaze igihe
ari mu mva amaze kuzuka afata umwanya ijambo twaganira no ku cyumweru ndetse na mu yindi minsi itambutse kuko ni ijambo rikomeye kuko ni misiyo cyangwa se ni intego nkuru itorero kuba turi hano dufite kugira ngo tugende tubwire abantu bose ubutumwa bashobore guhinduka. Aba rero nabo uyu munsi hari urwego bavuyemo n'undi bagiyemo kandi tugomba kubaha ubutumwa bukomeye, tugomba kubaha impamvu ikomeye nk'iyo Kristo yahaye abigishwa be. Ubushize nabwiye ko bari 10 bari basigaye 11 abateranyiriza hamwe ahantu bari barabasanze twibuka ko bari bafite ubwoba batinyaga ko abayuda babagira nabi mu gihe bari bafite ibibazo bibukaga ko umwami wabo wundi bari bizeye bagendanaga nawe yaramaze bari bamaze kumukubita imikoba bamushyizeho amahwa ndetse rero bagera no mumva ariko bumvaga nta icyo kintu babyumvaga ngo bagishyikire. Niyo mpamvu bari bagira ahantu hamwe bibaza mbese tugiye kubaho gute, tugiye gukora gute, ndetse bamwe ngo bari baratangiye gusubira no mu mirimo yabo bikoreraga. Abari abarobyi baratangiye kuroba, bari mu yindi mirimo bose baratangiye kunyanyagira, ariko Yesu agira vuba arabasanga abaha ubutumwa bukomeye tukigenderaho uyu munsi itorero tukigenderaho. Ariyo mpamvu twicaye hano. Hari bamwe bagenda nijoro mu kanya kari buze bakagenda ntituzamenye n'igihe bagendeye bajya kumva ngo umuntu ngo ni umugore umuntu n'umugabo, ariko itorero ntabyo tuzi, imiryango ntabyo tuzi, bakagenda gutyo. Ariko abangaba bashatse ko bagenda ku mugaragaro natwe duhari, ariko tugomba kubaha n'inshingano. Itorero turabaye ibyo ashobora kukugenera agomba kubiganiraho na Felicite. Ni nayo mpamvu nyamunda iyi misango yacu tugira Kinyarwanda mu bukwe bwacu, ukabona umuryango umukobwa arahagurutse agiye kugira gute, bamwohereje bayimusi barabizi, bamwohereje unajya gusenga umuryango wo kwa sebukwe, umuhungu nawe bakamwohereza umusenga umuryango kwa ba sebukwe. Biriya bifite ikintu bivuze mu muco nyarwanda ndetse no mu itorero, hari icyo bisobanuye. Ni ukuvuga ngo niba ari umukobwa aje mu muryango aje ari umwana wanyu, mwagombye kugira ngo mugire n'icyo mubona muri uwo muryango, niwe wa mbere wo kuza mwagombye kugeraho mukamubaza Felicite nkeneye amavuta yo kwisiga uyu munsi ntabura ntacyo mfite, ariko dore n'agatenge kanjye kashaje, hari icyo wamfasha. Buriya nicyo bishatse gusobanura ku muryango w'umuhungu baramukazi cyangwa se ba nyirabukwe cyangwa se indi miryango. Ariko iyo watangiye kunyura kwa Theoneste ugacunga ko Felicite atari mu rugo, uyu munsi noneho ndaza gusaba umunyu, umunsi ndaza gusaba iki, ariko umugore wawe barahari kugira ngo uko aribyo ushaka kukubwira abana ko babaye abana ari umwe. Iyo utangiye kujya kubwira umwana ubu urimo umusengera abavandimwe babyeyi. Felicite nawe agatangira kugira kwitaba telefone bakuru be ba mama we n'iki byose akajya kubafasha mu buryo bwihishe, ariko mu by'ukuri ziriya ni inshingano za Theoneste. Ntiwagombye ni abana baba bamaze kuba abana binjiye mu muryango. Iyo habayeho gufata umwana umwe akaba utangira kwihererana, birasenya umuryango, ugasanga niyo makimbirane duhoramo y'abanyirabukwe n'abasebukwe. Ugasanga umugore udufaranga niba afite akazi utwakoye twose arajyana iwabo agize gutya ahishe, umugabo nawe twakoye ajyana iwabo ahishe, noneho ugasigara musahura urugo. Buriya n'ababihomberaho cyane n'abana. Iyo mwagize umugisha wo kubona abana barahangirikira cyane. Umwe ahora ari muri se buriya yabona ko abasebukwe bubatse nk'akazu, ati buriya n'umugabo wanjye wabikoze, kubera ko nta nama bigeze bajya, ntajya yizera ko ari inama bajya. Yabona waba umukobwa wubatse ati buriya umugore wanjye asigaye ajyana amafaranga akajyana iwabo. Muzi ko dusigaye tuba mu bintu byinshi bimina bike, amafaranga ageze mu rugo nk'abakorera imishahara, ndetse nawe agiye kuyahingira. Hari ukuntu yagabagabanya ugura intoryi z'ijana, ugura agatunguru, ugura iki, ku buryo wanayahingiye wagera uwo mubana nta iyo mibare kuyisobanura ikakunanira, ugasanga harimo urwagwikekwe naho intambara zirimo ziba. Ariko mureke tubere abajyanama imiryango mishyashya, tubere abajyanama inshuti zacu, tubabere inshuti ababyeyi, batubere abana, tubagire inama. Kuzanira ikintu maze utari mu kanaka mwabiganiriye, umutware mwabiganiriye, umugore wawe wabimubwiye, icyo gihe urimo ubafasha bagashobora kubaka neza urugo rwabo, kubaka neza umuryango wabo. Uko ni nako
ntabwo n'abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ugasanga umugabo arajya mu kabari akanywa amasaha, amafaranga yose yakoreye arayarangije mu kabari, yamara kurangiza mu kabari umugore aragenda yambaye ubusa. Mu gitabo cy'Itangiriro, buriya ni urugo rwari rumaze gutangira, Adamu na Eva bamaze kuba umwe, Imana imuremeye umufasha n'umukuye mu rubavu rwe, Adamu atangira kuvuga imitoma, atangira kumuririmbira, atangira ati ntangara ko mu mara yanjye ni igufa ryo mu magufa yanjye. Ariko iyo bigeze igihe gito batangira kugira gute, ukabona umugore arambaye ubusa aragenda ku musozi yambaye ubusa kandi waraye mu kabari nk'umugabo. Ukabona umugabo wawe noneho byanditswe by'uburinganire, ukorera umushahara ufite amafaranga, umugabo wawe yambaye ubusa. Ukabona umugore yambaye igitenge supera cyangwa se byashyizweho. Ntabwo ari umuhango kuba bene data bafashe inzira yo kuba baza mu nzu y'Imana, ni umuhango ufite ukuntu washyizweho. Gushyingiranwa kwashyizweho n'Imana, kuko niyo yavuze iti si byiza ko umuntu wenyine, reka muremere umufashe umukwiriye. Muri uko kuba umwe rero k'umugabo n'umugore, Imana ihamya umubano nyakuri ugomba kuboneka hagati y'umugabo n'umugore, buri wese akabonera muri bo bafatanije urukundo no kwiringira, gufashanya no kunyurwa nk'uko Imana ishaka, haba mu byiza cyangwa se mu makuba. Nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akabana n'uwo bashakanye akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Kandi n'Umwami wacu yongera kubivuga ati, nuko icyo Imana yateranirije hamwe umuntu ntakagitandukanye. Intumwa Pawulo nawe yita uko gufatanywa ubwiru bukomeye, bituma uko gufatanywa kugiranwa n'ubumwe bwa Kristo n'itorero nk'uko mu kanya twabisomaga muri kiriya gitabo cya Pawulo cy'Abefeso, yandikira Abefeso. Nuko rero ubwo gushyingiranwa byashyizweho n'Imana ntihakagire ubikora bikinisha, ahubwo bijye bikorwa mu kwizera no kunyurwa nk'uko Imana ishaka. Ubwo nibwo Imana ubwayo izafasha abashyingiranywe mu kubana kwabo. Impamvu zatumye Imana ishyiraho gushyingiranwa kwera, zikasabe Denigiri imbere adufashe kugira ngo kumve impamvu yatumye Imana ishyiraho ko gushyingiranwa kwera, kandi twese duteze amatwi. Isome mu izina rya Yesu, aravuga ngo impamvu yatumye Imana ishyiraho gushyingiranwa kwera, mukwe nawe mugeni, kugira ngo gushyingiranwa kwanyu kumere nk'uko Imana ishaka. Ukwiye kumenya impamvu yatumye Imana ishyiraho gushyingirana kwera. Umugabo n'umugore bombi bagomba gufatanya mu rukundo kuri, kandi biringiranye mu bintu byose byerekeye ubugingo bushira n'ubuzabaho. Kubakira hamwe urugo rwabo bagahabwa n'Imana, yavuze iti mugwire mworoke, kandi urugo rwabo bakaruyobora mu bumwe, mu bunyurwe, mu kubaha Imana no gukomeza itorero ryayo, kugira ngo kugira umubano umwe rukumbi kandi utadohoka nk'uko Imana ishaka. Ntibakwiriye gutana cyangwa kwahukana cyangwa gushaka abagore benshi cyangwa abagabo benshi, kugira ngo imibiri yabo ariyo nsengero z'Umwuka Wera itangizwa, ahubwo ngo Imana ihimbarijwe imibiri yabo bakijambo ry'Imana. Z'abashyingiranwa, ni ngombwa ko abashyingiranwa bamenya kandi bakazirikana igihe cyose inshingano zabo. Ijambo ry'Imana ridusaba kugandukirana kuboko kwa Kristo. Bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko bikwiriye abari mu Mwami wacu. Bagabo namwe mukunde abagore banyu
ntukabasharirire. Nuko namwe umuntu wese akunde umugore we nk'uko yikunda, kugira ngo umugore nawe abone uko yubaha umugabo we, kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo. Wowe Theoneste uzakunde umugore wawe Felicite nk'uko Kristo yakunze itorero rye akaba yararyitangiye, niko nawe uzitangira umugore wawe, uzamukorere utizirikana ubwawe kandi uzamurinde igihe cyose. Ujye uharanira kumutunganira kandi ntugatekereze na rimwe kumwirukana, ahubwo mujye mugirana inama hamwe n'ibibakomereye kandi mubikore mu rukundo. Ntuzamuharike kuko Imana yaremye umugabo umwe irema n'umugore umwe kugira ngo abe ari bo bombi babana bakaba umwe. Ntukagirane agakungu n'umuntu uwo ari we wese. Ijambo riratubwira ngo yaba igitsina gabo cyangwa se igitsina gore, hari igihe ku mugabo yumva ko igitsina gore ari cyo wenda gakungu, cyangwa se umugore akumva ko umugabo ari we gakungu. Ahubwo ni ku gitsina icyo ari cyo cyose, ntukagirane nacyo agakungu. Ujye uhorana ubushishozi kugira ngo ubashe kubona ibitunga urugo rwanyu. Wowe Felicite ujye uhora uzirikana ko Imana ubwayo ariyo yashimye ko uba urugingo rw'umugabo wawe Theoneste. Nk'uko itorero rihambiye kuri Kristo rikamugandukira rikamwubaha, uko niko nawe uzakunda umugabo wawe. Ujye uharanira kumutunganira kandi ntugatekereze na rimwe kumureka cyangwa kwahukana. Hari igihe tujya tubikora nkana tuzi ko atari icyaha, ariko kwahukana ku Mukristo ni icyaha. Ahubwo mujye mugirana inama hamwe n'ibakomereye kandi mu rukundo. Ntukemerere umugabo wawe bakuzaniraho undi mugore, kuko Imana yaremye umugabo umwe n'umugore umwe kugira ngo abe ari bo babana bakaba umubiri umwe. Ntukagirane agakungu n'undi muntu uwo ari we wese, yaba uw'igitsina gabo cyangwa igitsina gore. Ujye ushaka iteka icyateza imbere urugo rwanyu kugira ngo rurangwe n'ibyiza, kubaha Nyagasani ndetse no guharanira amahoro biture muri rwo. Mwebwe mwembi rero mujye muhora mukundana, haba mu bukene cyangwa mu bukire, murwaye cyangwa muri bazima, mukiri bato cyangwa mugeze mu zabukuru. Urukundo rwanyu mururinde, mujye muhora muzirikana ko muri abaragwa b'iby'ubwami bw'Imana. Kubw'ibyo rero mujye muhugurana mwuzuzanya mu bitunganye byose, buri wese azirikane mugenzi we aho ari hose. Theoneste wemereye imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ko Kawera Felicite aba umugore wawe. Mbese uremera inshingano umaze kubwirwa kandi usezeranye uzuzuza mu gihe cyose uzaba ukiriho n'umugore wawe. Niba ameze imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo, urazamura ikiganza cy'iburyo uvuga amazina yawe, uti niko mbyemeye, Imana ibifashemo. Uzamuye ikiganza cy'iburyo uvuga amazina yawe, uti njyewe mfashwa na Theoneste niko mbyemeye kandi Imana ibifashemo. Neza cyane. Reka twumve ko na Felicite nawe abyemera gutyo. Nawe Kawera Felicite wemera imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ko uyu mfashwa na Theoneste ari umugabo wawe. Mbese uremera inshingano umaze kubwirwa kandi usezeranye kuzuza mu gihe cyose uzaba ukiriho n'umugabo wawe. Niba ariko ubyemeye, nawe wameze imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo. Njyewe Kawera Felicite ndabyemeye kandi n'Imana ibifashemo. Turagushimiye Uwiteka Imana muri kano kanya, uri Imana igira neza. Turaguhamagaye kugira ngo weze Mwami Imana iki kimenyetso Theoneste na Felicite bagiye guhana. Mwami Imana igihe cyose ntikizabe cy'umuhango, ahubwo kizabe icyo kujya kibibutsa umunsi ku munsi amasezerano bagiranye imbere yawe ndetse n'imbere y'itorero ringana gutya.
urakoze dusabye tubyize mu izina ryawe ryera, amen. Urayimwambika mubwira amagambo ngo bavuga amazina yawe, ninde wabanje undi hariho, ninde wabanje kubwira undi ko mukunda. Ndabona Theoneste ndeba njyewe wabibanje. Okay, ngaho bibanze n'ubundi. Njyewe Bashikanaho Theoneste usezeranyije gukunda mukuri, Gusezeranyije gukunda no kubana nawe mukuri nta buryarya. usezeranyije gukunda no kubana nawe mukuri nta buryarya. Abahaye amashyi menshi cyane. njyewe Kabera Felicite usezeranije gukunda mukuri no kubana nawe kandi nta buryarya. Reka tubasabe uzane umukeka dupfukameho dusabe Imana umugisha kandi dusenga Imana. Abazi n'urukundo wahamagariye Theoneste na Felicite ubuntu muri uku gushyingiranwa kwera, ubateranishije urukundo no gutungana kose kandi ubaha umugisha, amen. Amirije imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ko mwebwe Bashikanaho Theoneste na Kabera Felicite muteranijwe n'umwuga udacika w'ishyingiranwa nk'uko amasezerano maze kugirana ari. Uyu munsi Imana ibateranije kuba umugabo n'umugore kandi nta muntu ubasha gutandukanya Imana yafatanije, amen. Mesehare memezi eşime şabano Agateranira amwe bakimawe Nyamarana musiwaruto ukwe Irago maze kumubona neza kandi natwe itorero turamwishimiye. Reka tugire tuti kubw'ineza n'urukundo byatumye Imana ihuza bene data kugira ngo babe umugabo n'umugore. Ndabasaba ko namwe mubakirana amashyi menshi n'impundu umuryango mushya Imana iduhaye. By'umwihariko reka nsabe perezida w'inama y'abakuru adufasha kwakira abageni mu itorero rya Kristo muri no paruwase. None ariko turi buze no gusabana mwarimu w'ishuri by'umwihariko ishuri rya Susa, abo bageni baturutsemo nabo batambuke amwakire. Ndaza gusaba ababyeyi, ndasaba umubyeyi umwe zigira urungano wari urimo ubwo na Felicite n'ubu. Theoneste reka asezere ku rubyiruko yari arimo ndetse na Felicite. Guhereza urufunguzo nyine ubwo urusigarane, ariko ngasaba ababyeyi babakire. Ababyeyi mubakire, mutambuke mubakire. Mare kwakirire Felicite atinye kumusezeraho, none namwe ababyeyi batinye kumwakira. Tugomere Imana amashyi menshi cyane ko tubakiriye mu muryango ndetse tubakiye no mu itorero. Yesu ashimwe. Mbere yo kubahobera tubanze tubakire mu izina rya Yesu muri paruwase yacu. Babaye urugingo rw'itorero, bazakora imirimo myinshi kandi myiza cyane. Reka twongere tubakire mu izina rya Yesu, turambure ibiganza byacu. Rimwe kabiri gatatu, murakaze bene data n'Imana iduhana. Mu izina rya paruwase rero ngiye kubahoberera. Ndabahoberera mu izina rya paruwase, namwe mubuze amashyi menshi.
bakibasezeraho bakibakira tubasabe batambuke hano ntabwo ari byo mu magambo gusa na byiza ko babishyira usohoje isezerano ryawe Mana nabibwiwe kenshi nkumva ari inzozi narebagaho bizaca nkahaburayo narebaga hirya hino nkahaburayo shimwa Yesu unkoze ku mutima je n'inzu yanjye tuzakunambaho shimwa Yesu ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe ngwino Yesu urwiyoborere shimwa Yesu ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe ngwino Yesu urwiyoborere warakoze kwihangana mukunzi wanjye amajoro warayurira ni menshi cyane wararize kenshi utagira uwaguhoza ibikomere ufite ni byinshi nanjye ndabizi iyizire twibanire mukunzi wanjye nza kumara umubabaro mukunzi wanjye shimwa Yesu ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe ngwino Yesu urwiyoborere shimwa Yesu ibyo wakoze byose tukuragije mpagurutse nshima Imana kubw'ubu bukwe bwa Felista na Theoneste
mu by'ukuri hari byinshi nari narabwiye Imana kuri ubu bukwe. Ndavuga ngo nibusohoza nzaza imbere y'iteraniro ry'Imana shima Imana. Mumfashe tubanze turirimbe. Hari ikorasi ivuga ngo yabikoze ku mugaragaro bose bareba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yasuye Lazaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yasuye Lazaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Yasuye Lazaro amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Mumpere Imana amashyi ya sipesiyale n'impundu nyinshi cyane. Ukuri Imana ishimwe cyane. Ndishimye ndanezerewe. Rero nzapfukama mu nzu y'Imana nyihereze icyubahiro. Twararanye mu butayu dusenga dutakira Imana, ariko Imana ntabwo yadukojeje isoni, irabikoze ku mugaragaro. Mwongere mumpere Imana amashyi ya sipesiyale. Kano kanya ko n'uyu mwanya twaguhaye twagusabye ngo ubane natwe hano, n'ubundi wawinjiyemo ukawukoresha ukabana natwe ukadushyigikira muri iri teraniro, kandi turagushimira ibyakorewemo byose. Tugushimira Mwami Imana amasezerano bene data bagiranye hano. Witeka Mwami Imana, reka bari wowe kuzashyigikira uru rugo urwubake, kandi Witeka Mwami Imana ni ukuri bari kumwe kandi bafite ibihamya byinshi by'uburyo bakubonye. Mwami Imana, turagushimira ibyakorewe aha, tugushimira ibiganza byarambuye bikora umurimo wawe. Ni ukuri Mwami Imana, byeze bishyiremo umugisha wawe aho wakubisubizeho, kandi Uwiteka wawe uko bikwiriye. Mwami Imana, yatubure gukora umurimo wawe. Tugusabye Mwami Imana kugira ngo ukomeze kuhutira kubana natwe muri gahunda zindi tugiye gukomereza hariya muri iriya sare. Ukomeze ubane n'umugore kugenda ukomeze kubana n'abamushyigikiye. Uwiteka Mwami Imana, bari kumwe nawe, imiryango inshuti n'abavandimwe bose bashyigikira ubane nabo. Witeho komeza rero kubana natwe, ukomeze ushyigikira itorero ryawe, ukomeze uryiteho igihugu cyacu, ukomeze ugihe umutekano. Kandi Uwiteka Mwami Imana, amateraniro dufite umunsi w'ejo mu matorero atandukanye hirya no hino hose, uzabane natwe udushyigikire. Urakoze, dusabe byose twizeye mu izina ryawe ryera. Amen. Ubuntu n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera bibane natwe twese na bene data bose n'abanyirishya. Amen. Mwihangane. tukuragije n'ibiri imbere, uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe. Ngwino Yesu urwiyobore.
umutima mu nda mukunzi wanjye, tuzibanira mu mahoro mukunzi wanjye. Imibabaro wagize ntizibuka ukundi, ijuru ryateranye uratabawe. Iyizire tuyibanire mukunzi wanjye, nza kumara umubabaro mukunzi wanjye. Shimwa Yesu ibyo wakoze byose, tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Shimwa Yesu ibyo wakoze byose, tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Ngwino Yesu. Urahangayitse asire, umutima nturi hamwe afire. Ni kukiyo utemera ibyo nkubwira, ko kubabara bitakubera. Biranyica kubona ubabaye, byanga ubyemere nkukunda kubi, kukubabaza mbitinya kubi. I mean what I say, believe it. I mean what I say, believe it. Uryame wiyorose, nurote neza, umutima nutuze, nukurura kunzwe. Uryame wiyorose, nurote neza, umutima nutuze, nukurura kunzwe. I'm doing what I can, don't you see? There's nothing I can do to prove it. Tuza mama, ngufite mu maraso, sinkeneye amasomo anyigisha kugukunda. Byanga ubyemere nkukunda kubi, kukubabaza mbitinya kubi. I mean what I say, believe it. I mean what I say, believe it. Uryame wiyorose, nurote neza, umutima nutuze, nukurura kunzwe. Turote neza, umutima nutuze, nukurura kunzwe. Uryame wiyorose, nurote neza, umutima nutuze, nukurura kunzwe. Wabonye Theoneste ukuntu yafashe ibintu, wabonye ukuntu yafashe iki, ikanzu y'umugeni. Biriya bisobanura iki?
ngo nubane nanjye n'uwiteka byose. Wabaye kure agufashije, ndagira ngo ushinzwe kubafashiriza abampera urutamyi mufatikanye mufungure ku mugaragaro uyu mwanya ahangaha. Reka badufungure ku mugaragaro, hanyuma kugira ngo abana bose murebe muze kunkundira mwapfurame ngo bampere amashyi. Twagiye 1 2 gace Ndi amashuka wandikiye urwandiko ngira ngo ngushimire igihe twabanye, wabaye inshuti nziza, wambikiye amabanga, none igihe kirageze nangiye ubundi buzima. Oya suku kwanga n'umutima wakunze, umwamikazi w'umutima wanjye, iri joro arataha. Araje uwantwaye umutima, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Araje nta kundi wabigenza, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Uribuka ya majoro maremare, kuri telefone mvuga gake gake. Erega nawe wanyumva, gupfumbatwa nawe no gupfumbatwa nawe n'amahuriro nk'amazi n'umuriro. Oya suku kwanga n'umutima wakunze, umwamikazi w'umutima wanjye, iri joro arataha. Araje uwantwaye umutima, mureka atambuke, umutima wakunze. Araje nta kundi wabigenza, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Ndi amashuka wandikiye urwandiko ngira ngo ngushimire igihe twabanye. Araje uwantwaye umutima, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Araje nta kundi wabigenza, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Araje uwantwaye umutima, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Araje nta kundi wabigenza, mureka atambuke, ni umutima wakunze. Tararidadada, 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 ni umutima wakunze. Kibaye myinshi nuko si wande n'uyu nuko ndabivuga n'ibyishimo, ni bye bye ubuseri bateri nuko inshuti n'umuryango nuko murabona ko dukeye nuko ubu ninjye ufite ijambo. Bye bye ubuseri bateri, kwiragira n'icyura mu rugerera, kwihirika ku buriri nambaye inkweto, agakungu k'urungano ndabisezeye. Bye bye ubuseri bateri ndagukize. Safi Safara Dolferike Dominique Yannick, baseri bateri mwese ndabasezeye. Bye bye imyaka ibaye myinshi nuko si wande n'uyu nuko ndabivuga n'ibyishimo, ni bye bye ubuseri bateri nuko inshuti n'umuryango murabona ko dukeye ubu ninjye ufite ijambo. Bye bye ubuseri bateri, buseri bateri buragatsindwa, he n'imbeho no kwandika kane, nari ndambiwe no kwirukanwaho. Bye bye ndabisezeye, muze dufatanye ducinya akadiho, babaha icyo kunywa babaha icyo kurya, banyakamwe mukomeze mwihangane. Bye bye njye mfite uwanjye, njye mfite uwanjye.
bavuge jambo mu bagabo. Ndagira ngo basabe guca akabogi maze data mwiza mubyeyi mwiza barakoze cyane mubyeyi mwiza yakugira Imana umuyobozi wa gahunda gusa Mudivaniste yabivuze neza avuga ngo y'amasaha akuze abantu bacunguza uburyo umwete kurondogora niwongera turakubwira ngo uburenganzira wari ufite turakukwambura. Muvandimwe wanjye rero Semukanya uriya muhungu n'umuhungu w'imfura yanjye uriya namucyahaga kugira ngo utaza kurambirwa kunganirira ye kuducura umwanya. Nagira ngo rero mubwire ko hano uri wakiriwe n'imfura z'inyamasheke kwa Ndikumana Feliciane, ariko kubera ko ari igihe mutware w'umuryango wacu nagira ngo wigire ejuru nguhobere numve gukora mu mbavu numva ukomeze. Turabanyamasheke bagutaye Imana ishimwe cyane. turaho iwacu akavura karagwa No kumayaga ntacyo atwaye. no kumayaga nuko Nta kibazo. Maze rero muvandimwe wanjye tubahaye ikaze hano iwacu wicara ugubwe utera ikidori wowe ufata iki cyuma nubwo cyanze gukunda w'iki cyawe kandi kubera ko ari wowe utaye ariko mbere y'ibyo ngibyo ndagira ngo sabe ba bakobwa bo kwa Feliciane bafashe tukwakire. Yemwe bakobwa wabanje ukamwongerera we bazi umwongere Ndi wabayeho wari ubuki bwo muri Nyungwe. ujye kumwongereza bashaka kumereka umwongeresha umwongere Uretse ningira ayo urajya wibwiriza izo nyengeri. Nose mukobwa ntiwamunyegera. hanyuma rero nabo bazanye mwese yongereho kandi muryoherwe n'ibirori by'uyu munsi. Ndakumva Severe. Nakubwiye ngo niwe utaye uyu mwanya no wawe urakoze cyane. Urakoze nanjye reka nisanzure mu kirarwi wawe sibyo? Urakoze nyakubahwa Severe. Ndagira ngo mbere yo kugira ngo mubwire icyanzinduye mbanze nsabe umuryango mugari w'Abanyarwanda twazanye bapompera amashyi byo kugushimira ukuntu watwakiriye. Umuryango mugari twagendanye uriya mugabo Severe mureba uriya ni umugabo uzi kwihambira. Uriya mugabo Severe yaje iwacu umuntu ugusaba kuhambira akagaruka kwa kabiri akava ku kamwe ajya ku kandi asaba mpaka agashyira ageze ku cyamuzenguye. Severe yaje iwacu mu muryango kwa Munyaburanga. Buri nama irimo Nyaburanga Feliciane n'umusaza Feliciane n'umukobwa Feliciane umusaza aza kudusabira irembo nuko bigenda mu Kinyarwanda kuko naramubwira ngo amarembo tugira abiri iwacu, hari irembo ry'abakobwa akaba n'irembo ry'inka. Numvaga rwose niyo ashaka Kibamba nari kuyimbuka arangara nangira ngo ntashaka inka ngo arashaka irembo ry'abakobwa. Irembo nararimwemereye ngira ngo arajyana n'iryo yitahire ati nzajya nzanira irembo n'itahire yanga kuva ku izima. Bukeye yaragaruka tuzi ibindi ati rya rembo ry'umukobwa n'ubwo warimpaye ndashaka wa mukobwa. Ntabwo mubeshyira arasisira ndangije ibyo yansabye ndabimwemerera kugeza aho yambwira tuzi ibindi ati kuva noneho namaze kubona ko rya rembo ry'umukobwa warimpaye Kawera namubonye ntabwo Kawera nzamutunga tutagiye mu butegetsi. Umugabo uri gushyira umwana mu bwishingizi nk'aho ari amafaranga ya leta uzikorera umwana wageze aho ibyo byose arambwira ati nta deni mbaho. Kawera ndamumwemerera arangije atuzi ibindi ku butegetsi nabugeze bose hari icyo kinavuga narinze ko nahita nagikora bya bindi bya nijoro atari bumbaze n'igitenge
arangije arambwira ati nukuri kw'Imana data umva umuntu warahiye ukuri kw'Imana ati ntabwo nzamutwara ntanyuze imbere y'Imana. Imana nyagasani noneho agiye kwishyira ku musaraba. Ndangije ndamutse ndabaga gateba ko n'iwacu turi abakirisitu. Seseveri iwanyu mubatizwa mute? Tujya mu mazi menshi hanyuma padiri agasenga amasengesho umwuka wera akamanuka akatumanukiraho mujya muri iyo bwari nuko tukakira agakiza. Yesu amuha umugisha kandi urakoze cyane. Abantu baca muri iyo bwari bumva byose biba byagiye nuko arangije aravuga ati kugira ngo nzajyane Kawera nuko uzamufasha nk'umuvandimwe tukamugeza kwa pasiteri. Nuko rero ngeze mu ndamubwira byose kubishaka abashobora kuvuguha ndetse wa mugabo ndabishaka ute mw'abantu mbabwire uyu mugabo ni umukire yaje wanjye iwacu kwa Feliciyane ibyo muzi musabire ari tayari muri ngende ndashaka inyana z'imisembo atahubwo n'ubwire nzare n'imfizi yazo asanga iwacu tudakoresha ikimasa inyana arazinzanira arangije rwose uriya mugabo ibintu byose arabitunganya. Reka nanakuratire bagenzi bawe mwazanye kuko ibyo babemo ntaho yagize gute byose yabitugezaho amafaranga nuko wabona batampaye akazi yarusimbutse. Nuko rero tuza gusezerana ko uyu munsi ngomba kumuhekera umugeni. Niwongere bagushimire utarareka izi tariki nk'uko twaziganiriye imfura aho zisezeraniye niho zihurira. Amplis mbabarira igifaransa ntabwo bose tukizi twariganye ntabwo ni umuswa nabyumvise hari batagira ngo turimo turabatuka urababwira ngo byongeye byongeye imyaka mfite ntabwo naba bihemo sinakuguranira. None Severe niba ari wowe ureba niba ari umuhungu wawe ubaza mbega mpindukire Kawera waje kudusaba ngo uriya namuguhekeye kamenge kamadarubindi jewe kandi giko tambuka amaso urayagana ugeze amahirwe sohoka atagiye kugutetesha mu yuko nuko wahagarariye ikigo uraho byose ashinga cyane utegeye isi yose uraho ni wowe inzoga n'umusaza ariko kumva igatangurana se urabaye aho neza reka ngusuhuze mwana wanjye ko n'ubundi ndagutanze se ntabwo agahinda gashira kandi kagenda ariko agahinda n'isoko ry'umusaza aricyo ngiye kugutuma Kawera iwacu mu muryango iwacu hose cyane ikintu cya mbere uzubaha Imana ariko uzubaha umugabo kuko umuhawe n'Uwiteka. Kandi iwacu urabisaba ko iwacu bubaha abagabo bakunda abagabo gusa mu miserikote ntimutamenya kubwiye kera cyane rya kote rya musaza ryihurire ubugiye kumenya ikote rya Theodeste sibyo. Imana izaguha umugisha hepfo no haruguru uzabyara ihungu nakuvuga murakoze. ese bamuhawe nandusha mwana wanjye rero nagira ngo nkwereke umuryango dore sipekurira umukazana ndaza kumuguha. Mwiriwe neza abantu b'inyamasheke ndagira ngo mumfashe mushimirire uriya muvandimwe Semukanya kubera ko ari imfura. ntabwo ibyo byose dusubiramo ariko musaba irembo ry'umugeni irembo ararima nk'uko yabivuze cyane cyane ndagira ngo nabo mwishimire ko mwari mwampaye inzoga ziryoshye. Pasitori ubanza yatashye kuza inzoga mwongere mwihe amashyi. ubundi nta muto gusaba umugeni hanyuma nawe naba hararambabarije
hanyuma rero kubera iyo mpamvu mubwira yuko naje gusaba irembo ry'umugeni kuko nari mbizi ko afite n'amarembo y'inka ariko nasabye irembo ry'umugeni nuko aranyemerera amirembo ry'umugeni ariko arambwira ati ntuzatinde ntutinde uzasanga irembo abandi bararinyuzemo ndavuga ariko ntabwo nugariye amarembo yawe gusa yarimpaye ndaryakira ndarifata nsiga inka yifata rembo ntabwo nayigurishije mu ruhango nza ku mayaga inzoga zanyu ziryoshye yababwiye ko nazigejejeyo mubwira rero ko nzaza ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 9 nkaza kumusaba umugeni ariko ngo hari umugabo haciye afite inzoga zibeshyewe aramubwira tuzaza n'inka ze zari zikirutse nyamukuka avuga ko uwo mugabo atamushyingira kubera ko yari agitagaguza mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe hanyuma rero nazanye rero inkwano arazishima ariko n'ababyeyi yabajije ba nyirasenge n'abandi baravuze ngo dufite umusore mwiza uzi kurambagiza mwiza nuko batwemerera umugeni batadushavuje none uyu munsi bamuduhekeye dore rero igitego cy'umukobwa umuhungu wanyu yabarambagirije ndagira ngo rero mufashe dushimire Theoneste nanone ko yarambagije mwiza azi kurambagiza neza kandi yarambagije heza kubera ko yarambagije mu mfura nagira ngo nawe mumushimire segukanye rero muvandimwe wanjye ndakumva musasi ni ukuri uri imfura ndetse nari ndimo nkuratira umuryango urakoze cyane dore duhuza amaso n'agakomanga umva akanyamuneza atembera mu ngingo zanjye niyo uciriye amarenga ndengwa n'amarangamutima nkakubona nk'impano niherera n'urukundo umunezero wuzuye nawubonye nkumenye niboneye umunyana mvano ibyishimo byanjye manura umuntu mwiza mwiza imbere n'inyuma imana y'urukundo igaburo ry'umutima ufite uko bikora mvura umuntu mwiza ufite uko bikora mvura umuntu mwiza wanyejeje kwifuza no kwigunga urubura ikirenga urashoboye suguka byamubujije guhuzagurika mu by'ubu mubaza ubwenge bwanjye kubwo urukundo rwawe sinzaguhemukira ukora umuntu mwiza tuba hamwe biduhindura umwe tuzakomeze kugeza ku rupfu manura umuntu mwiza mwiza imbere n'inyuma imana y'urukundo igaburo ry'umutima ufite uko bikora mvura umuntu mwiza ufite uko bikora mvura umuntu mwiza manura umuntu mwiza mwiza imbere n'inyuma imana y'urukundo igaburo ry'umutima ufite uko bikora umuntu mwiza ufite uko bikora bavandimwe numva nishimye uyu mwana Theoneste ni uwanjye yaranyubatse yaramureye rwose ntiyabaye ikirara n'igihe wamwibyariye n'igihe wamureze muhaye isuka azayihingishe izaca ibigega izaguca inka ubundi
mumushimire nanjye mumushimire Imana. barakoze cyane ababyeyi twese dutanga impano amashyi menshi cyane kuri data ati bazagira ibigega bazagira ibyo barya bazagira amafunguro y'abashonji ariko bagire n'amazima y'abashyitsi ibintu bibiri bitandukanye buri rugo rugira buri kimwe cyose ariko naho bitandukanye natwe nk'abakozi ba Simba Supermarket dukorana na Theo ariko Kabera ni inshuti yacu cyane. Ubu munsi hari n'abandi batabashije kuza kubera akazi ntabwo twari kuza twese, niyo mpamvu badutumye ngo tuze kumushyikiriza iyi mpano. None Theo na Kabera muhagarare neza mwakiriye impano mwagenewe na bagenzi bacu bo kuri Simba Supermarket. barakoze cyane. Hanyuma abakorana na Kabera muri hafi, hanyuma n'abandi twese muri rusange dutanga impano. Twese muri rusange dutanga impano. Isiyoni nibo bari babutashe baririmbira Imana nayo ikishima, bamarayika bera baramwegeraga bakamwenyurira amakanezerwa, bakongera bagahindukirirana Eva bakamwenyurirana wakishima. Uyu munsi dusaba Imana ngo izitahe n'ubu bukwe baba bavandimwe bacu. Haleluya. Urusobekerane rw'amajwi barusakaza muri Edeni, Adamu akareba umugeni we agashima Imana imumuhaye, bamarayika bera batareruya, bamarayika bera baramwegeraga bakamwenyurira Adamu akanezerwa, bakongera bagahindukirirana Eva bakamwenyurirana wakishima. Uyu munsi dusaba Imana ngo izitahe n'ubu bukwe baba bavandimwe bacu. Haleluya. imbere yabo tukaba turi ahangaha bose abantu bakorana na Kabera harimo timu ahangaha tukaba twamugeneye impano nk'abantu dusanzwe dukorana, reka twimushyikirize. Mwageze mu birushya by'isi, Uwiteka baba bugufi, nimuzakoza isoni Imana mu rugo rwanyu, muzahore muyishima. Umuyobozi wanyu ni Bibiliya, bamarayika bera baramwegeraga bakamwenyurira Adamu akanezerwa, bakongera bagahindukirirana Eva bakamwenyurirana wakishima. Uyu munsi dusaba Imana ngo izitahe n'ubu bukwe baba bavandimwe bacu. Haleluya.
Imana ngo izitahe n'ubu bukwe bw'aba bavandimwe bacu. Haleluya. YegoB.com. Sinzi igihe nsigaje ku isi, sinzi umubare w'inyenyeri, ariko hari ikintu kimwe nzi neza 100%, nuko ngukunda. Yehehe, wowe nzira igera ku munezero wanjye, umutima wanjye wawuhinduye iriba ry'akanyamuneza. Indoro yawe inkoraho ntashyikira, umva ndagukunda, ndagukunda, rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, nkumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye, irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho, ndagukunda. Iyo nkozeho numva umubiri irusubijwe, nkundi yose kugasekundeba. Ababarira kwisohoka mubasha kubyakira uko bisohoka. Nabanye na kawe kenshi, yaranyoboye, yambereye yari umukobwa ariko ni nkaho yari nk'umumama imbere yanjye. Yangiriye inama kandi izo nama zaranyubatse. Hari igihe umuntu agukorera akantu gato kakarutwa na wa wundi ugukoreye ikintu kinini. None kubw'izo mpamvu kawe njye n'umutima wanjye nta kintu mfite cyo kuvugira hanze, akiri robaho. Ugenda ugisome ugera mu rugo wewe n'umugabo wawe, icyo ukora uboneze ujyanye umukobwa ubwenge, maze izo nama wakiraga uzajya wicara mufite mwubaka urugo rwanyu neza. Bifurije kubyara aho unakobwa, Imana izabafashe biryohera umutima wanjye. No mu bandi mba numvurisha amajyanye, ni wowe mwambaro nambara nkaberwa. Kuba kure yawe niyo ndwara yanzonga. Inseko yawe inkoraho ntashyikira, ndagukunda, ndagukunda, rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, nkumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye, irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho habe n'isegonda, kuko ndagukunda. Rimwe muri amagambo mbivugamo, nkumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye, urubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho, kuko ngenda gukunda. YegoB.com.
nite rwose abageni bacu mureba hano rero yewe nka Eric Stoniji Kawera yambereye umuyobozi mwiza cyane kandi ukomeye n'umunsi nayo mureba hano rwose ambere umujyanama wanjye wa buri munsi kandi ndabyishimira cyane n'umukozi mwiza kandi dukorana kandi nkaba byishimira cyane ni niyo mpamvu rero maze iminsi ndasinzira nararebye ndavuga atari kuvundi wareka gusinzira mwandika imirongo ariko mwaza gushaka aririmbo kamwe byibura ku mpamvu y'uko umwanya wabaye mutoya ngaterura ngakora mu nganzo nkavuga ikindi ku mutima abageni beza ndabakunda sinzi uko nabivuga niyo mpamvu rero mfata indirimbo nyinshi nabandikiye ariko bambwiye ko umwanya ari muto ni nayo mpamvu ntaje ariko ngiye gukora mu nganzo mu byishimo byinshi nari mfite basi ndirimba akaririmbo kamwe mugira amahoro bageni bacu dukunda mukomeze mugubwe neza urugo rwanyu ruzahore rugendwa n'abazungu n'abirabura kuko Imana yabahaye umugisha Theoneste na Kawera mwambikanye impeta y'urukundo n'inshuti n'imiryango barabashyigikiye ntagatagire urashyiriwe uzabyare kandi muhekane kuko Imana yabahaye umugisha. Murakoze cyane ariko singiye ndacyahari kuko ndabakunda. Theoneste Kawera ndabona hano rwose murabana beza ndabakunda cyane ariko uyu munsi mwafashe icyemezo musize ababyeyi koko mugiye kwiyubakira urwanyu ndabizi neza rurakomeye kandi ruzakomera abana b'umuryango muri mfura nuko bana b'umuryango mumaze gukura mufashe icyemezo musize ababyeyi kugira ngo mwubake urugo rubera ifite amezi arindwi nayemereye perezida na Theo nkaba inyana izabyara cyangwa ikimasa nzakimuha turi kumwe niyo mpamvu nahagurukije murakoze. cyane iki gihe kiragira ngo nguhe akanoza ingendo ndabona ukiri umusore ntabwo naguha akabando nta nubwo ujya urwana. Hanyuma rero iwacu urabizi mu Kinyaga tuvuga amazina y'inka ntabwo tuvuga amazina y'izi nzoka. Izi rero cyane cyane bagendanye n'abana b'abahungu n'ab'abakobwa, bagendanye n'abasaza n'abakecuru ndetse nawe ako gahiye ari buze kukibanda ariko gahiye cyane kaniko njyana rero kajyana uko urabizi irugero bica ntabwo bishoboye byo ubundi igihe twagendaniye ubu dusangira kiriya ariko waretse ne gusangira impamba nawe upfugikire none gusangira urashaka kunena se tembere ko gusabye ntabwo munena abo kwishyirira abagutwaza w'ibyitwaza hanyuma ushyirire amahoro ntacyo Imana ariko hamwe n'ibyo nagira ngo iwacu n'ubundi ana hano iwacu Nyamasheke ariko twatangiye dusenga ubu ni wowe utahiwe noneho ni wowe utahiwe nk'uko badata bivuze twese duhagaze dusoresha isengesho nk'uko twatangije isengesho data mu isengesho. Mana data wa twese wo mu ijuru, Mana ishobora byose, Mana mugenga wa byose, ndagushimye cyane
n'imbaga nyamwinshi duteraniye hano ko baturinze uyu munsi, ukadufasha mu ngendo twakoze, ukadufasha mu bukwe twakoze, ukadufasha mu magambo twaganiriye. Imana Nyagasani uri umugabo koko. None Imana Nyagasani umwanya tugezemo, turi kumwe nawe, tugiye gufata inzira z'imihanda, turi kumwe n'ibyuma bitavuga bitajya inama, ibyo natwe tugukurikire Imana Nyagasani, tuze kugira imuhira amahoro kandi tugerayo amahoro. Turagushimira Mana Data twese wo mu ijuru. Ibyo byose bigusabye mu izina rya Yesu Kristo. Shimwa Yesu ibyo wakoze byose, tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Shimwa Yesu ibyo wakoze byose, tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Warakoze kwihangana mukunzi wanjye, amajoro warayurira ni menshi cyane. Wararize kenshi utagira uwaguhoza, ibikomere ufite ni byinshi nanjye ndabizi. Iyizire twibanire mukunzi wanjye, nza kumara umubabaro mukunzi wanjye. Shimwa Yesu ibyo wakoze byose, tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Shimwa Yesu ibyo wakoze byose, tukuragije